Hagarara aho, hagarara. Bite? Amakuru? Neza. Ubwo urumva nta soni ufite? Isoni ziki? Ntabwo bigutunguye kuba nzi izina ryawe utararizanye kwibaruza? Wowe uri muntu ki bundi? Jye muntu ki? Ubu urumva nta soni ufite? Ntabwo nkuzi ariko. Iyi karitsiye wajemo ryari? Ahubwo banza unyibwire, uri kumbwira ngo nayijemo gihe ki? None se iyo umuntu ageze muri karitsiye bwa mbere abanza gukora iki? Ujya muri karitsiye ubanza kujya aho wimukiye, hari ikindi gisa? Kujya aho wimukiye? Ntabwo ugomba no kubanza kubaza abantu batuye muri karitsiye, sasa ubanza umenye n'ubuyobozi bwa karitsiye bumeze bute? Ibyo bikorwa n'abayobozi b'imidugudu n'abanyamakuru b'umudugudu, ntabwo ibyo ngibishinzwe. Undebye umbonamo iki? Ibyo simbizi, siko nakuze namenye ari iby'iki. Ntabwo nzi. Ariko ufite n'agasuzuguro. Ku batekamutwe babaye benshi se namenye uri iki? Unyise umutekamutwe? Kumbwira ngo sha nakunda kuzi se njyewe. Ariko sha uzi ko ufite agasuzuguro nk'izina ryawe koko? Wowe izina narimenye ariko mu mateka nitwa nde uranzi? Umva. Umaze ibyumweru bibiri muri karitsiye. Nurishyura amafaranga y'umutekano, uri kunyumva neza? Nuraza kwibaruza kwa mutekano, urahunga uri kuzana umunwa muremure gusa. Ariko urinda umbwira umutekano, umazemo iminsi ibiri itatu ngo ndishyure umutekano kute? Ubwo umaze kumenya ko ndi umutekano. Ukwezi ni kurashira ngo ndishyure umutekano. Ariko mwagiye mureka kwifatira abantu. Wowe urafata umuntu arimo aragenda mu nzira aho ntuye nimba uhazi. Urahazi? Ariko urumva urasonze. Kuburyo wamfatira mu nzira ndi imbwa, ndi imbwa. Urenze no kuba imbwa. Ntabwo wamfatira mu nzira ndi umugabo. Urenze kuba imbwa noneho. Wowe uri imbwa pumbafu makayabo. Namaze bikubwira noneho. Yewe hano ndica nkazura. Mwese ndi imbwa kuburyo ceceka wowe umubwira. Ceceka wowe umubwira. Ceceka nawe sha. Ceceka nawe. Wowe urambiye agasopo. Nawe ceceka. Uzi ko muri uyu mudugudu urabizi neza ko ari wowe. Nkoraho. Umfashe kuki? Mfashe kuki? Ubwo se gira icyo urenzaho. Gira icyo urenzaho none kuri ibyo. Imbwa zikurya. Zindisha, zindisha, zindisha. Ntajye ndi imbwa. Utange iwanjye, utange iwanjye, utange iwanjye. Utange iwanjye. Utange iwanjye. Hano ni umuhanda, ni mu muhanda nyine. Unsange iwanjye. Zana amafaranga y'umutekano. Ntabwo ntagira amafaranga mu muhanda. Sinjya mu muhanda. Wallahi nasema ndavuga iminota ibiri. Sinjya nishyura amafaranga mu muhanda. Ntabwo ngiye nishyura amafaranga mu muhanda. Uri kunshyushya, uri kunshyushya, uri kunshyushya. Ako kagabo utankora mu jisho. Utankora mu jisho ntabwo mbikunda. Ntabwo mbikunda pe. Ariko ubwo uryama ugasinzira ukabona nta kibazo ufite, urumva? Umva. Tugucungiye umutekano turara hanze, nta soni umva. Nubwo uri umuyobozi twaguruka. Ubwo njye nuba abayobozi unkoze mu jisho nakumera nabi. Nakumera nabi unkoze mu jisho. Nubwo unsumba nakwikorera we nkakujugunyiriye. Ndagusumba ngo uje n'imbaraga, urumva? Pumbafu. Ongera ucire. Urubwa marinete. Kabi kabi nyamunwa bari ongera ucire. Umva nakuko. Ongera ucire. Hako kuki mwumva ko ubuyobozi ubundi utuye. Kuyobora ntago biyobora imbaraga. Kuyobora si imbaraga mugabo. Utuye. Kuyobora si imbaraga. Ntiyahirya. Nakomeje kuvuga niyoroheje ugira ngo ntago nshobora gufunga igipfunsi. Rega muyobozi ntago nawe nakuyobora si imbaraga. Dushyira agapira hasi. Ubwo mbwira ikibazo. Nge nafunga igipfunsi nkagukubitisha amategeko, urumva? Nkayobora imbwa zose zikaza ku gipangu cyawe zigakurya zikagushingamo amenyo. Ubuyobozi birashoboka. Birashoboka ngaho ngira ikikenerwa. Ngira ikikenerwa ariko nta ntazi. Ngira ikikenerwa ariko reka nkubwire igikenerwa. Uzoyikwishyuza muzira. Umva ibyanjye kwa Kalisa mucike namwe. Ndaje kurasobanura ndaje duserere. Urumva? Aba n'abana ndabizi impamvu babigiye gutya. Kalisa turadushwana. Nyereka ngende. Ziba. Muranyereza. Umaze ibyumweru bibiri utishyura amafaranga y'umutekano. Uri kunyumva? Waserereye n'umugabo waje kwishyuza ibishingwe. Uranyumva neza? Ashobora kuba atari nanjye ariko ntacyo akomeza. Noneho ufite ideni ry'ibyumweru bibiri. Ndaza nimugoroba tubitangirireho. Wewe usange mu rugo. Si ku gipangu cy'ubururu hariya. Reka nicyo biba bitwaye. Si ku gipangu cy'ubururu. Nta kibazo cy'ubururu rwose kirangaba. Sawa, reka njye kureba bagenzi bawe. Urumva ari cyo bitwaye mudugudu? Reka njye kureba landlord wawe. Niwe mudugudu? Wowe tuza kubona uri mu kazi. Jya ku kazi. Jya ku kazi ntumbaze menshi wa gicucu. Ariko nimba ari uko, nimba ari uko uyu mudugudu uyoborwa. Ntugugere mu matama, ugatuma ngaruka wanjye. Umva. Sinzaba umuyobozi. Murakatwe muri.